Igikorwa cyo gukura mu nkambi Abanyarwanda birukanywe muri Tanzania bakajyanwa mu turere cyatangiye ejo kuwa gatanu. Abakiriwe mu murenge wa Mageragere wo mu karere ka Nyarugenge bavuga ko bishimiye uburyo bakiriwe. Bakigera muri uyu murenge bacumbikiwe mu kigo cy'ishuri Collège de Butamwa, bucya ubuyobozi bw'umurenge wa Mageragere bubereka amazu bazacumbikamo kugeza igihe bazaturizwa burundu. Uko batwakiriye rwose, batwakiriye neza, twabyishimiye, kuko uko twatekerezaga twumvaga uko baratwakira nta kuntu baratwakira, ariko twahageze baratwakira neza. Baduhaye amagodora turyamaho mu gitondo, baduhaye ibishyimbo, ifu ya gahunga n'umuceri rwose, mbese n'amazi yo koga yabonetse, ni ukuvuga ngo nta kintu cyabuze rwose, turabashima. Aba baturage kandi bavuga ko nubwo nta miryango bavukamo baje basanga, bitazababuza kwisanga mu muryango nyarwanda. Baduha ibyo kurya by'amezi 3, ariko hagatanga natwe tukaza turabaza abaturage bahaturiye, batureka ibyo bakora neza turabikora. Nkanjye ndi umuhinzi. Umuntu kuba abonye, kuba agiye kubona aho aba yaba ari, ashobora no kujya mu cyaro akaba yabwira umuturage akamwereka aho akora, ariko kiyanzi twaryaga ari uko baduhaye. Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'umurenge wa Mageragere, Emmanuel Rutubuka, avuga ko aba Banyarwanda birukanywe mu gihugu cya Tanzania bakwiye kwiyumva mu gihugu cyabo. Twari uburyo bwo kugira ngo tubakire mu gihe gitoya, hanyuma inzego zibishinzwe ziriho zirakorana, higwa uburyo bashakisha uko babatuza, kuko nicyo gishobora gukemura ikibazo mu buryo bwa burundu, bature nk'abandi baturage, bubake, hanyuma bakomeze imirimo nk'uko abandi Banyarwanda bose bariho, kandi bizashoboka kuko igikomeye ni ubushake. Aba Banyarwanda birukanywe mu gihugu cya Tanzania bavanywe mu nkambi ya Kiyanzi bakaza gucumbika mu murenge wa Mageragere, bose hamwe uko ari 18 babarizwa mu miryango 8. Minisiteri ishinzwe gucyura impunzi n'imicungire y'ibiza mu Rwanda, MIDIMAR, ikaba ariyo iri kubamenyera ibibatunga. Iyi ni imwe mu nyubako umurenge wa Mageragere wakiriyemo bamwe mu Banyarwanda birukanywe muri Tanzania. Abanyarwanda bakaba bari basanzwe mu nkambi ya Kiyanzi, bakaba bavuga ko bafite icyizere cy'uko bakiriwe mu muryango mwiza nyarwanda kandi ko ntacyo bazigera bawuburana. Dona Iyamuremye, RBA, i Kigali.